Turabasuhuje mwese abadukurikiye muri iki kiganiro. Uru ni urubuga rw'abajyanama b'ubucuruzi b'inararibonye bakorera mu Rwanda. Tugamije rero gufasha no guherekeza ba rwiyemezamirimo kuzamura ubukungu bwabo binyuze mu bucuruzi bwaguka, ariyo nzira y'ubukire. Muri kumwe na Niyonzima Lameck. Niba utarakora subscribe, ihutire kuyikora kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho ako kanya tukibishyiraho. Ukanda aho hasi handitse Qualified BDS TV. Ikiganiro cy'uyu munsi ni tangira ubucuruzi bwaguka, niyo nzira y'ubukire. Ndabisubiramo, tangira ubucuruzi bwaguka, niyo nzira y'ubukire. Nk'uko mwese mubizi, buri gikorwa cyose gishya kugitangira ni ibintu bigorana. Abenshi bakomeza kwitegereza ingano, uburebure, inzitizi bashobora guhura nazo mu ntambwe ya mbere yo gutangira igikorwa icyo ari cyo cyose, by'umwihariko ubucuruzi, bagatinya maze bakigumanira ibitekerezo byabo mu mitwe yabo bibafungiranyemo ntibabisohore. Gutera intambwe ya mbere rero mu bucuruzi ni ukwiyemeza, ugashira ubwoba, kuko buriya ubwoba niyo ntwaro y'ubukene, niyo bwifashisha kugira ngo buheze benshi hasi badashyize ibitekerezo byabo ahagaragara. Dore rero intambwe eshatu zizewe neza kandi zikaba nazo shingiro ryo kwiteza imbere binyuze mu bucuruzi. N'izi zikurikira: hari ukugira ubumenyi cyangwa se kwiga, kwihugura, ibyo twakwita training. Icya kabiri ni ukugira imyitwarire. Iyi myitwarire niyo twakwita discipline. Icya gatatu ni ugukora cyane, ibyo twakwita hard work. Ibi ngibi turaza kubigarukaho. Mwese murabizi neza, muri iki gihe isi yose ihangayikishijwe cyane n'ubukungu bukomeje kuzahara kubera nyine kino cyorezo cya COVID-19 cyayigwiririye. Bikaba bisaba ko abatuye isi bose bafatana urunana kugira ngo bahagurukire nyine ibikorwa bigamije kubaka ubukungu bwasenyutse. Umusanzuro w'ikigo cyacu Qualified Business Development Advisors Company Limited ni ukubaha ubumenyi mu mahugurwa mukeneye kugira ngo mugire imyitwarire ibaganisha ku gukora ubucuruzi bwaguka kandi bubaganisha ku iterambere mwifuza, mukabona amafaranga, mugahinduka abakire. Uwo ni umusanzu wacu, ni ukubaha ubumenyi mukeneye mu mahugurwa yo mwifuza, kandi ubwo bumenyi bukabafasha kugira imyitwarire ibaganisha ku mafaranga, mwamara kubabona mukaba abakire. Mu yandi magambo, ni ukugira ubumenyi. Ubumenyi umaze kubugira buzagufasha kugira imyitwarire ikwiye. Imyitwarire numara kuyigira bizagufasha gukora cyane. Nukora cyane uzabona amafaranga. Numara kubona amafaranga azakugeza ku iterambere. Numara kugera ku iterambere, birumvikana iterambere naryo rizakugeza ku bukire wifuza. Isomo ry'uyu munsi rero rigamije kugufasha kurushaho kumenya icyo wakora ngo ushobore gukora ubucuruzi cyangwa se ikindi gikorwa cy'ubucuruzi ariko kigufasha gukabya inzozi zawe ushobora kuba unamaranye iminsi myinshi. Ariko iri somo riragufasha kumenya icyo wakora kugira ngo inzozi zawe uzikabye. Mu masomo yacu tuzakunda gukoresha cyane imvugo nakwita ko ari imvugo igizwe n'amagambo y'impanga. Amagambo abiri y'impanga mu by'ukuri ameze nk'avukana. Ijambo rimwe ni amafaranga, irindi ni ubukire. Ubukire, amafaranga. Iyo havuzwe amafaranga humvikana ubukire, iyo havuzwe ubukire humvikana amafaranga. Ibyo ni ibintu mwese mwumva. Ntawavuga ko ari umukire adafite amafaranga, kandi ufite amafaranga birumvikana abamaze kugera ku bukire. Ubu nyine buri wese yahise atangira kubona amafoto mu bitekerezo bye, amafoto y'izo mpapuro zitwa amafaranga,
yaba ay'amanyarwanda, yaba ay'amadolari, yaba ay'amayero, yaba amashiringi n'izindi noti nyinshi muzi zitwa amafaranga. Kubibona mu mafoto, mu bitekerezo rero ntabwo bihagije, ahubwo noneho tangira gutekereza uko wazigeraho ukaba umukire, atari kuzibona mu mafoto gusa. Dore rero intambwe zatewe n'abandi bantu benshi ku isi bagahindura ubuzima, bagahinduka abakire. Izi nizo ntambwe dukwiye gutera, cyangwa ukwiye gutera niba ushaka kuba umukire unyuze mu bucuruzi. Intambwe ya mbere, kwiga neza icyo ushaka gukora cyangwa se icyo ushaka gukoreramo ayo mafaranga kugira ngo uyagereho. Icya kabiri ni ukugira imyitwarire ikuganisha ku mafaranga cyangwa se ikuganisha ku bukire. Navuze ko ari amagambo y'impanga. Icya gatatu ni ugukora cyane icyo wiyemeje gukoreramo amafaranga. Mvuze ko icya mbere ari ukwiga neza, kugira ubumenyi ku cyo ushaka gukoreramo amafaranga. Icya kabiri, kugira imyitwarire nyayo ikuganisha ku mafaranga cyangwa se ku bukire. Icya gatatu ni ugukora cyane icyo wiyemeje gukoreramo ayo mafaranga. Birazwi neza ko umuntu ashobora kujya ahantu atazi inzira igerayo, ariko nyamara kandi agashyikayo, atazi inzira ishobora kuhamugeza. Ariko ibyo bishobokera nibura umuntu uzi aho ari kujya, nubwo ataba azi inzira ijyayo, ariko aho hajyaho akaba ahazi. Birashoboka rero ko yakwifashisha uwamuyobora akamurangira inzira imugeza aho ari kugana, kubera ko ahazi, azi aho ari kujya, azi n'icyo azajya gukorayo, azi n'icyo ahashaka. Akaba wenda atari kubona uwamurangira inzira igerayo, ariko nibura akaba ahazi. Abahanga bo iyo bajya ahantu batazi cyangwa batigeze bagera, bifashisha amakarita ndangacyerekezo akabafasha kugera aho bagiye batayobagurika, cyangwa se bakiyambaza umuntu bazi ko ahazi neza akabarangira inzira. Ibyo rero bituma bashyika neza rwose nta kugurukana k'utukuri kubayemo. Niba rero nawe ushaka kumenya inzira ikugeza ku iterambere wifuza, iterambere ukeneye, ugomba kumenya icyo ushaka, ukakiga neza, kandi ukongera ukakiga, ukamenya inzira ikuganisha ku iterambere wifuza. Inzira zigana ahantu hamwe zishobora kuba nyinshi, buri wese agahitamo imunogeye nyuma yo kuzisengura zose. Hano icyerekezo dufite rero muri iri somo, turashaka kugana ku mafaranga, ku mpapuro zitwa amafaranga, niho turi kwerekeza. Amafaranga atugeza ku iterambere, tugahinduka abakire. Ushobora kubona inzira nyinshi zayakugezaho. Umwe yahitamo gukora ubuhinzi bukamugeza ku mafaranga, undi yahitamo gukora ubworozi bukamugeza ku mafaranga, undi yahitamo gukorera abayafite bakamuha akazi akabona amafaranga. Hariho n'abahitamo gutegereza ko bazahabona inkunga cyangwa impano bakabona ayo mafaranga. Utekereza ko azayiba akayabona, utekereza ko azayasaba abandi ntacyo yakoze bakayamuha. Hari utekereza ko azagira amahirwe muri tombora zitandukanye akabona amafaranga. Harimo n'abahitamo inzira y'ubucuruzi bashaka amafaranga. Buri wese ahitamo inzira nk'iyo ngiyo, agahitamo iyo ashaka, abona yamugeza ku mafaranga, abona imunogeye, abona imushobokera. Niba rero duhisemo gukora ubucuruzi nk'inzira yatugezaho, biradusaba kwiga neza ubucuruzi duhisemo gukora. Ubumenyi ugira ku bucuruzi niryo shingiro ryo kubutunganya neza. Uko ubucuruzi bwawe bugenda bwaguka, ni nako nawe ugomba kugenda wagura ubumenyi bufiteho. Icyo kirumvikana. Uko bwaguka, nawe ukagenda wagura ubumenyi ugira ku bwo bucuruzi, kugira kuko nyine buhinduka ubwawe. Niyo mpamvu itwereka neza ko kugira ubumenyi ari intambwe ya mbere ikwiye mu iterambere ry'umuntu ushaka gukora ubucuruzi. Ubu ni ukuvuga ubumenyi ni ukwiga, kujijuka cyangwa se kubona amahugurwa. Aha rero turi kumwe namwe mu biganiro binyuranye
kugira ngo tubahugure, tubahe ubumenyi bwose mukeneye, ibyo mwifuza byose tubibahe, kugira ngo ubucuruzi bwanyu bushobore kwaguka kandi mugere ku nzozi zanyu. Ubumenyi bwo turahari kugira ngo rwose ngo tububahe mu byo mwifuza. Murabizi kandi buri wese mu buzima agira uko yitwara. Imyitwarire ya buri muntu ishobora guterwa n'ibintu bitandukanye. Urugero, igihe arimo, aho aherereye, abantu abana nabo, n'ibindi byinshi ushobora kubona cyangwa se bishobora kugena imyitwarire yiwe. Niba udashobora kugira imyitwarire ihuje n'aho uri, igihe urimo cyangwa se igihe ugezemo ntumenye kucyitwaramo, ntumenye kwitwara ku bantu mubana cyangwa se muri kumwe nabo, byazakugora kugera ku cyo wifuza cyangwa se kugera ku wo wifuza kuba we, kuko byanze bikunze imyitwarire igomba kugenwa n'ibyo ngibyo uko bikurikirana. Ibi birumvikana neza cyane. Niba uri mu rusengero witwara bitandukanye n'iyo uri mu isoko, ikintu cyumvikana. Niba uri mu ishuri witwara bitandukanye n'uko witwara iyo uri mu kabari. Niba uri kumwe n'umukoresha witwara bitandukanye n'uko witwara kumwe n'abakozi bagenzi bawe. Uko witwara ugiye gukora bitandukanye n'uko witwara ugiye guhembwa. Hari n'ibindi nawe uhise ubona nonaha bitandukanyije imyitwarire umuntu ashobora kubigiraho. Ibyo birumvikana. Noneho rero umuntu ushaka kuba umukire akagera ku mafaranga, agira imyitwarire iranga abashaka kuba abakire, imyitwarire igana ku bukire, kandi akagenda ayihindura bihuje n'urwego ageraho. Imyitwarire umuntu agira ashaka kuba umukire bitewe n'urwego ageraho agenda ayihindura nyine bitewe n'urwego nawe uko urwego rugenda ruzamuka. Imyitwarire inoze kandi iranga abantu bashaka kuba abakire, abantu bagana mu nzira y'ubukire, n'uburyo ikwiye kugenda ihinduka bihuje n'urwego umuntu agenda ageraho, tuzayigarukaho tuyiganireho mu biganiro byacu bitaha, ntihazagire na kimwe kigucika. Mwese abadukurikiye wenda benshi muri Abanyarwanda, hari imvugo izwi na benshi ivuga ngo inzira zose zigera i Roma, tout chemin mène à Rome. Bishatse kuvuga ngo abantu bashobora kunyura inzira zitandukanye, bamwe bagaca inzira ndende, bamwe bagaca inzira ngufiya, nyamara bose bagahurira ahantu hamwe. Byose birashoboka. Inzira ngufi nizo bita shortcut cyangwa raccourci. Ibyo twavuze hejuru byose ni intambwe umuntu atera yerekeza ku bukire cyangwa yerekeza ku mafaranga. Ariko inzira imwe rukumbi yemewe kandi yashobokera buri muntu wese ikamugeza ku bukire, ni imwe gusa, irazwi, nta nubwo ari ngufi na gatoya. Kuyinyuramo bisaba kwiyemeza. Ari nayo mpamvu abanyuzemo bose cyangwa uyinyuzemo wese bamwita rwiyemezamirimo. Iyo nzira rero nta yindi, ni ugukora kandi ugakora cyane. Byagaragaye neza ko iyi ariyo nzira umuntu wese yanyuramo mu bushobozi bwe afite, mu bumenyi bwe afite, mu mbaraga ze afite, ikamugeza ku mafaranga, ikamugeza ku bukire. Birumvikana abantu bafite imbaraga zingana ntabwo bazakora kimwe, ariko nibura buri muntu wese wiyemeje gukora agakora cyane bihuje n'imbaraga afite, buri muntu wese agera ku bukire. Ubukire bw'abantu buzatandukana bitewe n'imbaraga umuntu yakoresheje, ariko nibura niyo nzira yizewe buri wese yanyuramo, kuko hariho n'izindi abantu bashobora kunyuramo bakabona amafaranga ariko abantu bose badafitiye amahirwe. Iyi niyo nzira itanga amahirwe ku bantu bose, ushoboye kuyinyuramo wese akaba yagera ku bukire, akayabona amafaranga akamugeza ku bukire. Ni inzira imwe. Uyinyuzemo rero yitwa rwiyemezamirimo. Niyo mpamvu kuyinyuramo ari ukwiyemeza. Birumvikana. Mu biganiro rero bikurikira tuzaganira uburyo n'ibyo washingiraho ugahitamo icyo wakora cyabasha kuguha amafaranga kurusha ibindi. Umukire ntabwo atagera ku nzozi ze, ntabwo atagera ku bukire, ahubwo arabiharanira, akabikorera, akabigeraho. Kubirota ni ukubitekereza, arabanza akabigira nk'inzozi, intego ziwe.
ubundi nta ruta byabaye rero, ahubwo arabiharanira akabikorera kandi akabigeraho. Utabiharaniye ngo ubikorere ntabwo ashobora kubigeraho. Umuntu ushaka kuba umukire arakora cyane ndetse yananirwa akaruhuka akora. Tugomba rero kumenya kandi tukibuka ko intsinzi nyayo yose isaba gufata umwanzuro. Decision isaba gufata umwanzuro, kabone niyo umwanzuro ukomeye cyane ariko ushoboka, umuntu arufata akawugerageza. Nawe wugerageze kuko abawifashishije bose nibo twigiraho, nibo dutangarira, nibo kandi twifuza nkabo kuko nibo bakire, nibo dushobora gufata nka role models. Ni abakire, abagendeye ku myanzuro bagiye bafata. Uko umwanzuro ukomeye niko n'ibizavamo nabyo bikomeye, uko umwanzuro woroshye niko n'ibizavamo byoroshye. Ariko umuntu yafata umwanzuro umunogeye kandi uwo mwanzuro ugakora ku buryo ushyirwa mu bikorwa, ukawugenderaho, ubundi ukareba ko udahinduka umukire ko n'abandi bawugendeyeho. Ubu nibo turimo tuvuga. Umuhanga umwe yaravuze ngo today's decision is tomorrow's reality. Bishatse kuvuga ngo icyemezo cyiza ufashe none cyangwa se icyemezo ufashe uyu munsi niyo mahitamo yawe y'ejo. Icyemezo ufashe none uba uri guhitamo uko ejo uzaba umeze. Tugomba kuba rero abantu bazi gufata icyemezo kugira ngo dukore ubucuruzi bwaguke kandi bunguke, butubyarire amafaranga, duhinduke abakire. Tugomba kumenya gufata icyemezo, to be decision maker, être décisif. Tugomba kumenya gufata icyemezo kugira ngo dukore ubucuruzi bwaguke kandi bunguke, bubyare inyungu z'amafaranga, amafaranga tugeze ku bukire. Haranira kumenya rero, kugira ubumenyi, kugira amahugurwa, ugira imyitwarire ibereye uwo ushaka kuba we, hanyuma ukore cyane cyane icyo wahisemo gukora, ubundi wibere umukire nk'abandi bose ujya ubona babigezeho cyangwa se bagezeyo. Mu biganiro byacu bitaha rero tuzasesengura izi ngingo uko ari eshatu, imwe ku yindi. Iya mbere ni iyi: niba ushaka kuba umucuruzi ugana ku bukire, dore icya mbere tuzasesengura ni icyo ukwiye kumenya cyangwa se n'icyo ukwiye kwiga, n'icyo ukwiye guhugukamo. Icya kabiri ni iyihe myitwarire usabwa kugira ikuganisha ku bukire, mbese imyitwarire ya rwiyemezamirimo. Umuntu ushaka kwiyemeza gukora ubucuruzi niyo myitwarire yiwe. Icya gatatu ni gute wahitamo icyo gukora kandi wagikora ute kugira ngo ugere ku bukire. Buri cyose tuzagitegurira ikiganiro cyacyo kugira ngo usobanuke neza, kandi ndahamya neza ko izi ngingo uko ari eshatu umaze kuzibona wafata icyemezo cyo gutangira ubucuruzi wamaze guhitamo izi ngingo uko ari eshatu, buri yose, buri ntambwe yose wamaze kuyitera. Turaganira ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ikiganiro cyari tangira ubucuruzi bwaguka, niyo nzira y'ubukire. Uyu munsi wari uwo kubagaragariza uko umuntu yatangira ubucuruzi bwaguka, ariko tuzarushaho kubisesengura mu biganiro byacu bitaha, ndetse bishingiye no ku bitekerezo, no ku nama, no ku bibazo bizagenda mubaza, cyangwa se n'ibyifuzo byose bizadufasha gukomeza kunoza ibi biganiro. Tubafitiye ibiganiro byinshi bigamije kuzamura ubukungu, bigamije kuzamura imyumvire yacu, kandi bigamije kuzamura ubukungu mu mibereho yacu, tugahinduka abakire. Ndabashimiye cyane rero abadukurikiye mwese muri iki kiganiro. Nizere ko mugikuyemo ubumenyi bushya kandi bubaganisha ku kubona amafaranga, mugahinduka abakire. Ikiganiro nicyo cyatangira ubucuruzi bwaguka, niyo nzira y'ubukire. Mwari kumwe na Niyonzima Lameke mu kiganiro. Tuzongera ubutaha. Nibutsa abatarakora subscribe gukanda kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu nyine ntibikajye bigucika. Kandi mu bitekerezo byanyu turabikeneye, n'inama binyuze kuri adresse mubona aho ngaho hasi. Ubundi Imana ikomeze barinde neza. Bye bye.